Enye, ngwino. Mumbabarire. Ngwino. Mwababyeyi mwe, mumbabarire. Hagarara. Mumbabarire mana, mumbabarire. N'ibindi. Ndapfuye. Zana n'ibindi. Ndapfuye. Zana n'ibindi. Ndapfuye we. Zana n'ibindi. Butari kuzana. Ayi we, ayi, ntonzongera we. Izane. Ntonzongera we. Izane. Ntonzongera. Izane. Ntonzongera, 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 ntonzongera. Munzanire agaseke kanjye. Ntonzongera mwaka. Munzanire agaseke kanjye. Dore Mumbabare. uyu muntu. Nishe umugabo wanje, nica n'umwana w'imfura, naramwishe umwana wanje w'imfura. Nabo batanga Naramwishe. ibitambo se? Narabishe da, narabishe w'umuhungu kandi. None se ubwo W'umuhungu. uku nguku ute? Narabishe. Habe. Aranyishe. Ndaguteza. Aranyishe ni jewe. Ndagutezaga muze. Jewe. Ndagutezaga muze. Oyi, Ndagutezaga muze. Niko, oyi. Ndagutezaga muze. Have mukubi, hoye hoye, yewe hoye. Uyu mubyeyi warwaye iki kintu kibyimbye gutya ku musaya, reka. Mubyeyi, ibi bintu byawe ko bikomeye, uburyo mpamagara n'uyu muntu akaba yanga kwitaba. Uri guhamagara nde mugabo? Ubu ndimo ndahamagara umuntu wakoze ibi bintu, ariko na n'ubu ntaranyitaba, ariko arananyitaba uko biba kose aritaba. Itaba wowe wakoze ibi ngibi. Itabe. Usanze ari umuntu wabikoze? Uyu ni umuntu wabikoze. Nyitabe, ngwino hano, ngwino. Yewe mubyeyi, abantu binaha ko ari abagome, wabibonye ko ari abagome? Urimo urabibona aba bantu ko ari abagome? Wabibonye? Ngaho ndebera, aba bantu ni abagome. None se ko wamuhamagara uramutwitse? Ubu ngubu ndamutwitse, atangiye gushya, agiye kuza aragaragara, sibyo? Kirangaho kabiri, ndagutumije umuntu wagukoze ibi ngibi nazi. Fata ushyire mu mazuru. Siko biri kunanira, nta kana mfite. None nabikoreye kubera ko yarandusha iterambere. Data we, mumbabarire, ntaho nzongera. Ibi ni ibiki? Ibi ngibi. Utu twoya mbonamo hano ni uduki? Twereke turebe. Mumfashe kureba. Niko, none se ubwo kubuza abandi gutera Nsanzwe imbere? ndoga. Nsanzwe ndoga rwose. Usanzwe uri umurozi? Nsanzwe iyi ndaroga. Ese Ndaroga abarozi rwose. mwungukira he buriya? None si iyo apfuye akaba ataye urugo rwe, niba asize abana, ntobahomba yewe. Iyo bahombye, hanyuma wo kungukira he? Nyine ubwo nuko nguko ubwo biba bimeze, ni ya kamere y'umuntu kubera umujinya wacu, kubera ko ateye imbere kundusha. Ubwo nicyo nabikoreye, mumbabarire. Ese ubu aya mahembe uba wayakuye he? Ndi kubona ari amahembe. Mbabarira, mbabarira, ntabwo nshoboye, ntabwo nshoboye. Reba ayo Ntabwo nshoboye. mahembe yawe. Ntabwo nshoboye, ntabwo nshoboye. Urebe, dore amahembe bacisha ngaya. Ntabwo nshoboye, ntabwo nshoboye. Ndigutere. Mbabarira, oya mbabarira. Eh? Oya mbabarira, oya mbabarira we. Ubwo Ntabwo ndi ubwo kumva yemeye ngiye icyaha kwiruka. muzi. Mimi Mtanzania. Naam. Na mimi naitwa Luka Luka. Kaipai. Naam. Na mimi ndio naleta madawa. Tulikuja kutana hapa Rwanda kwa sababu tumeungana, na mimi ndio naenda kuleta. Yewe mubyeyi, abantu binaha ko ari abagome, wabibonye ko ari abagome? Urimo urabibona aba bantu ko ari abagome? Wabibonye? Ngaho ndebera, aba bantu ni abagome. None se ko wamuhamagara Ngwino wa gikecuru we, cyangwa nongere ngo utwike bwa kabiri, cyangwa ngo utwike bwa gatatu. Ngwino, nakumenye, ngwino. Mumbabarire. Ngwino. Mwababyeyi mwe, mumbabarire. Ngwino. Hagarara. Mumbabarire mana, mumbabarire. N'ibindi. Zana n'ibindi. Zana n'ibindi. Zana n'ibindi. Butari kuzana. Ayi we, ayi, ntonzongera we. Izane. Ntonzongera we. Izane. Ntonzongera, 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 ntonzongera. Munzanire agaseke kanjye. Ntonzongera mwaka. Munzanire agaseke kanjye. Dore Mumbabarire. uyu muntu. Nishe umugabo wanje, nica n'umwana w'imfura, naramwishe umwana wanje w'imfura. Nabo batanga Naramwishe. ibitambo se? Narabishe da, narabishe w'umuhungu kandi. None se ubwo W'umuhungu. uku nguku ute? Narabishe. Habe. Aranyishe. Ndaguteza. Aranyishe ni jewe. Ndagutezaga muze. Jewe. Ndagutezaga muze. Oyi, Ndagutezaga muze. Niko, hoye. Ndagutezaga muze. Have mukubi, hoye hoye, yewe hoye hoye, mbabarira. Cyangwa abanza utuze. Icara, icara, icara. Icara. Ahantu niba mubyibuka, mu minsi mike ishize twari duhari tuje gusura uyu mubyeyi warwaye iki kintu kibyimbye gutya ku musaya. Reka twongere dusubire inyuma ho gato murebe uko byari bimeze. Yatangiye ari amenyo ari kundya, ariko atari amenyo arwaye. Ubwo ngubwo nyine njya ku bitaro, barayakura. Bamaze kuyakura hamera nk'ahakize, hongera gutumba nyuma. Kuko ari amasambu, ari inzu, ari amatungo magufi, byose twarateje birashira biba bikeya. Nubwo bitoroshe nyine n'abaturanyi bamwe bagenda bambwira ngo nzamute, mbese umuntu nkuru urwaye ngo ubundi ngo akore uko zambirimbiza ngo yamarira iki, ngo namutangaje gushaka abazima, ko ntabwo aribwo mutima umuntu aba afite. Yego disi. Nyuma y'uko benshi babonye iki kiganiro, hari bamwe mu bavuzi gakondo bifuje kuza kumusura kugira ngo nabo bashyireho akabo bamuvure, bagerageze. Burya inzira zose iyo zishoboka kandi zituganisha ku buzima, umuntu ashobora kuzinyuramo. Icya mbere ni ubuzima. Niyo mpamvu rero mubona turi kumwe n'aba baganga bombi, ari nabo bagiye kugerageza kuvura uyu mubyeyi ngo turebe ko aricyo byatanga. Murabona imvura ni nyinshi cyane ndetse turi hafi y'ibirunga, turagira ngo tubanze mbere yuko tugerayo babibwire, babanze babibwire, hanyuma tubone gukomeza urugendo. Uraho neza? Uraho neza. Gira amahoro. Gira amahoro nawe. Urakoze cyane. Turi kumwe nande? Nitwa Imanishimwe Jean Marie Vianney, abandi umuvuzi gakondo. Yego yego. Aha uyu mugabo avuga Ikinyarwanda? Uyu ni umumatsayi, ni mugenzi wanjye. Ikinyarwanda ntago acyumva neza ariko yavuga gakeya, cyangwa niba mwumva Igiswahili yagerageza. Mambo vipi mzee? Poa. Hebu nikusaidie, hakuna shida. Habari ya kwako? Nzuri kabisa, si jambo. Ndio. Alafu hebu kwanza niulize, mganga huyu mlifahamianaje? Huyu nimefahamia. Hebu nishike, hakuna shida. Sawa sawa. Nimefahamia kwa sababu wote ni waganga. Nyote ni waganga. Ni waganga. Tumeungana pamoja. Mimi Mtanzania. Naam. Na mimi naitwa Luka. Kaipai. Naam. Na mimi ndio naleta madawa. Tulikuja kutana hapa Rwanda kwa sababu tumeungana, na mimi ndio naenda kuleta madawa. Ulifika hapa Rwanda ukakuta naye anafanya kazi sawa na yako? Nimekuta anafanya kazi nzuri, nikaona ni mganga ambao anafanya nzuri, na nikaona yeye kila siku. Na kama nikaenda, mimi naenda kuleta madawa Tanzania, naye anabaki kazini. Yeye anabaki kazini. Kweli. Na mimi naleta Tanzania na Nigeria. Alikuambiaje kuja hapa kumtembelea huyu mgonjwa maskini ya Mungu? Nimetembea kwa sababu imenionyesha. Akasema twende na mlete zile madawa zote kwa sababu hii mgonjwa twende tuponyeshe. Naam. Kwa imani yenu na uwezo, je, mnaamini kuwa kweli atapona baada ya hiyo ataipona? Na tunaangalia kuhusu kuangalia, alafu tuone shida, alafu ndio tuone dawa yake ambayo ataponyesha. Kweli. Sawa, hebu tufike basi na tuone yatakayoendelea. Sawa. Ndabashimiye rero mwese tugiye kubana muri kiganiro, reka tugende tugereyo maze tugerageze turebe koko aba baganga nabo bashyireho kabo, nitubona hari icyo bitanze tuzafatikanye gushimira Imana y'u Rwanda. Ndagushimiye kandi ngo ikaze. Basi ama tope. Hodi hodi. Aba hano muriho muraziduhaho? Muraho. Yemwe. Niko cyangwa bari kuzirya. Mama waba uraho? Komera cyane rero. Turasubiriye. Gira amahoro. Nuko bimeze. Ubushize twaragusuye. Uyu munsi twifuje kugaruka. Turi kumwe n'abaganga. Nyuma yuko babonye cya kiganiro bifuje kuza kugusura nabo ngo bashyireho akabo. Hari mu Gifaransa, uwumva Igifaransa? Mu Gifaransa baravuga ngo tout les moyens sont bons pourvu qu'on atteigne l'objectif. Ngo inzira zose wanyuramo niba zikugeza ku gisubizo washakaga, izo nzira ni nziza uzazinyure. Kandi icya mbere ni iki? Ni urwaye. Icya mbere si ubuzima rata. Muga ngaho nimurebe rero. Ngaho nimurebe. Uyu ndimo ndabibona. Birakurya cyane. Harandya cyane. Cyane cyane. Iki kintu cyawe rero reka turebe ko wabona ahantu wakwicara, turebe niba ari ibirogano cyangwa se niba ari ibiki, niba ari izindi ndwara. Wagiye kwa muganga? Nagiye. Turebe ikaye yo kwa muganga. Urayifite cyangwa ntayo ufite? Mfite ibipapuro byinshi. Ibipapuro byinshi. Ubwo ntabwo washobora kubirondora byose. Ese muga ukurikije indwara wahuye nazo wavuye, iyi ngiyi usanzwe uyibona cyangwa ni ubwa mbere? Iyi nkunda kubona cyane cyane ari inda ziba zibyimbye cyane cyangwa ku mugongo, ariko ku mugongo zitari inyonjo. Mushakira ahantu ho nicara, niba mu nzu habona bata. Papa w'abana se arahari? Muraho neza? Komera. Komera. Namahoro. Yewe numva kudakoma nasuhuje ndasarara. Turi mu nzu ntatwumvise. Komera rero. Yego yego. Nagize ngo muri kuzirya. Oya. Nari mvuze imegeri. Ino ntabwo zihaba. Ino ntabwo zihaba. Mwiriwe. Mwiriwe, amakuru yawe. Mwasanzwe. Kumbe Masai unaongea Kinyarwanda? Nawe Kinyarwanda anakijua. Nakijua kwamba. Fasha hano gutya. Fatisha amaboko yombi. Yombi. Wamfatiye neza. Ushobora gucira amacanshwe. Bakwita nde? Emi. Eme. Reka turebe niba ibi bintu ari ibyizana cyangwa se niba ari n'ababikoze, kuko ibi ni ibintu bibabaje cyane. Sibyo? Cira ahangaha kabiri. Cira amacanshwe yawe. Rekeraho. Ko mbona atangiye kuzana amaraso. Mwabibonye ibi bintu n'ibitaraga. Nturi kubibona wa mubyeyi we? Aho suko mu kanwa. Aho suko mu kanwa. Wakomeretse mu kanwa, hari igikomere ufite? Kanze turebe. Witwa? Singirimana Aime. Kanze turebe. Singirimana Aime, abakuru nibatubwire. Fata neza ukomeze. Fata neza ukomeze. Tugiye kureba ikintu wabaye ibyari byo, sibyo? Turebe niba wanakira cyangwa se niba utakira, ariko gukira bwo humura uzanakira. Mubyeyi, ibi bintu byawe ko bikomeye, uburyo mpamagara n'uyu muntu akaba yanga kwitaba. Uri guhamagara nde muganga? Ubu ndimo ndahamagara umuntu wakoze ibi bintu, ariko na n'ubu ntaranyitaba. Ariko arananyitaba uko biba kose. Aritaba, itaba wowe wakoze ibi ngibi. Usanze ari umuntu wabikoze? Uyu ni umuntu wabikoze. Nyitabe. Ngwino hano. Ngwino. Ye mubyeyi, abantu binaha ko ari abagome. Wabibonye ko ari abagome? Urimo urabibona aba bantu ko ari abagome? Wabibonye? Ngaho ndebera. Aba bantu ni abagome. None se ko muhamagara uramutwitse? Ubu ngubu ndamutwitse, atangiye gushya, agiye kuza. Aragaragara. Sibyo? Kirangaha kabiri. Ndagutumije umuntu wagukoze ibi ngibi nazi. Fata ushyire mu mazuru. Ushyiremo cyane. Rero akira fata. Ngiye kugukarabya, sibyo? Akira mfasha. Mfasha! Akira koramo muri aya mazi. Nta mumeneka hora. Uretse njyewe nkwikuryikorere. Urihangana uname hano hafi n'ibasi. Unama cyane. Unama ibase muyiterure muyinkirire hejuru. Unama cyane, unama. Urimo urababara? Mbese hari umuntu wigeze agukoraho? Ni ukubera amazi akonje cyane. Ihangane. Ihanganire ubukonje nibwo twajemo. Bwihanganire, bwihanganire, bwihanganire. Bwihanganire uyu muntu wakoze ibi naze. Ko mbona arimo ahinduka amaraso. Aya maraso rero uyu muntu ngiye kumuhamagara. Mpereza ihembe rya data. Mugabo, nubwo wagize ikibazo bwose nuko nguko tuzubaka. Ihangane kandi utuze. Uyu muntu ndaje muzane. Uyu muntu ndaje muzane. Ndaje. Mugabo uri kubona hari icyo biri butange? Ibi bintu biragira ikintu bitange kuko aya maraso aje ahangaha. Kandi uyu muntu ubona ko nta nkomere yigeze akomereka. Hari igikomere yari afite. Ariko ubu aya maraso aba ari kugenda kuri uriya muntu n'uyu muriro wabonye. Akire. Uyu muriro kuri uriya muntu wakoze ibi ngibi kandi n'igikomere kibone gikire. Byaba ari amahire rwose. Oya ngayo agomba kuba amahire. Ngiye gushika no guhamagara uyu muntu wakoze ibi. Mpereza iri hembe ryanjye. Umuntu wabikoze umubonye ute mugabo? Uyu muntu wamubikoze rero ukuntu mubonye. Ndabona ari umuntu w'umugore w'umukecuru. Yaragiye yamutambiyeho ibitambo. Arangije gutamba ibitambo rero ibi bitambo yatambye nibyo ngiye gukurura. Ngiye kumuzana ze. Naba ari kure. Ahari abari hose niyo araba ari inyuma y'ikirunga cya Nyamuragira ndamuzana. Ahari abari hose nubwo arabakorera mu mazi cyangwa mu nyanja ndamuzana. Ahari abari hose ntabwo yakora ngo abakorera ahantu harenze mu masangano ya Mukungwa na Nyabarongo. Aho abari kuri ubu namutumye amazi ariya y'amazi wabonye bazanye aha ngaha. Niba akorera mu muriro ndamuzana. Araza niki? Njyewe ndamuzana, abakuru bagiye kumuzana ubu ngubu bamuzanye uriya muriro watangiye kumutwika ubu ngubu ari maza. Ari maza. Ndakabona ari akagore. Ndakabona ari akagore. Ndakabona ari akagore mu gihe gitoya ndaje nkazane. Mubyeyi, ahubwo uyu muntu wakugize utya numubona, sibyo? Wihangane kuko nawe ngiye kumubabaza kurusha ibyo yagukoreye. Ndamubabaza kurusha uko yagukoreye. Ndamubabaza. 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 Kuriya anaota ndoto. Ngwino. Ndoto. Ngwino. Ngwino. Ndoto. Ngwino. Ngwino, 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 ngwino. Ngwino wowe wabikoze. Ngwino, ngwino kandi umpereze n'ibyo wakoze byose. Ngwino. Ngwino wagikecuru cyangwa nongere ngo utwike bwa kabiri cyangwa ngo utwike bwa gatatu. Komeza uze wa mukecuru we nakumvishije ngwino. Ndimo nkubona ngwino. Ngwino nakuzanishije umuriro ngwino. Ngwino nakuzanishije amazi ngwino. Ngwino nakumenye ngwino. Mumbabarire mumbabarire. Mumbabarire mana mumbabarire. Mumbabarire ntago nzongera mumbabarire we mumbabarire ntago nari mbizi ko bizagenda uko. Mumbabarire we mumbabarire mumbabarire. Mumbabarire ndakusamye mumbabarire mumbabarire. Ceceka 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 ceceka. Ceceka. Akira. Akira. Siga mu ntoki. Mujye kunyica. Ndakwica. Mujye kunyica mumbabarire mumbabarire. Ntabwo nzongera. Ntabwo nzongera. Ndakwica. Ndimwica umuntu turebe. Nzongera we. Mumbabarire we. Niko. Manzu uzana ibyo wakoze. Ibyo wakoze. Manzu mpereze ibyo wakoze. Manzu mpereze. Reba ibyo wakoze. Uri kureba ibitambo wamutambiye. Urabona ibitambo wamutambiye. Urabona ibitambo wamutambiye. Haguruka, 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 haguruka. Mumbabarire, mumbabarire. Hagarara, hagarara. Mumbabarire, mumbabarire. Mumbabarire we, mumbabarire we, Ngwino, ngwino, mumbabarire we, ngwino. mumbabarire we, Uyu muntu wari umuzi? Bizane, bizane. Mwigamire banze ndebere mu ntanzi z'urugo. Mumbabarire. Munyereke mu ntanzi z'urugo. Mumbabarire, Mumpereze ntanzi z'urugo. Mumbabarire rupra, mumbabarire ndi gushaka. Abe, wiko. Muga icyo giti kireke utaza gukubita umuntu. Ntanzi z'urugo. Ntanzi z'urugo. Muga reka ngufashe, reka ngufashe. Oya, wimfashe. Nyamuneka utaza gukubita umuntu. Mujya kunyita, mujya kunyita, mujya kunyita. Ibintu wakoze mu ntanzi z'urugo. Mumbabarire, Ibi ni ibiki? Mumbabarire, Ibi ni ibiki? ibyo ngibyo mumbabarire, mumbabarire, Ibi ni ibiki? Fata ibintu byawe. Fata ibintu byawe. Zana n'ibindi. Yapfuye, Zana n'ibindi. Yapfuye, Zana n'ibindi. Yapfuye we. Zana n'ibindi. Bitari kuzana. Zana n'ibindi. Ari we, Bizane. Ayi, Zana n'ibindi. Yesu wansaidira. Bizane. Ko biri kunaniye wansaidira. Wansaidira, Bizane. Wansaidira, wansaidira. Zana n'ibindi. Zana n'ibindi. Bizane. Uramufasha Bizane. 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 Ayi, Gukura ibirayi. Mukecuru ngo bagufashe. Bizane. None se no kubishyiramo baragufashije? Bizane. Mwabibonye se? Bizane. Kubera ko Bizane. mucitse se niho mwabibonye? Bizane. Bizane. Niho mwabibonye? Bizane. Niho mwabibonye se? Bizane. Niho mwabibonye? Niho Bizane. mwabibonye? Ajya we, jya kure. Bizane. Ayi, ayi Bizane. we, Ifate. ayi we, Ifate. ayi ntaho nzongera we, Bizane. ntaho nzongera we. Bizane. Ntaho Bizane. nzongera, Bizane. ntaho nzongera, ntaho nzongera, Aha. ntaho nzongera, ntaho nzongera, ntaho nzongera. Munzanire agaseke kanjye. Ntaho nzongera mwaka Munzanire agaseke kanjye. Murambabariye se? Tujye Murambabariye? Ntaho muranyica? Ntaho muranyica? Ntaho muranyica? Oya, kukwica byo ntibirimo. Ntaho muranyica? Ntaho muranyica? Muga Ntaho ntumwice. muranyica rwo Mwice. kagira Imana mwe, ntaho Mwice. muranyica? Mumbabare mwaka Kuba nanze Imana. kukwica cya Oya, gihe. mumbabarire, mumbabarire. Kuba nanze kukwica. Mumbabarire. Kuba nanze kukwica. Mumbabarire. Cara, haguruka. Mumbabarire. Haguruka tugende. Mumbabarire, Haguruka. mumbabarire. Ntaho nzongera. Ntaho Icara. nzongera. Icara aho ngaho. Ntaho nzongera we. Ca bugufi. Ntaho Ca bugufi. Ntaho nzongera we. Ntaho nzongera. Ntegere hari, ntegere hariya basi. Dari. Ntaho nzongera. Nubwo nyine yakoze amakosa. Ari we, mumbabarire, ntaho nzongera ngo Ukiri wari umushize. Mumbabarire, Ushire wari umushize. mbabarira, mbabarira. Ushire wari umushize. Mbabarira, ntaho Ushire nzongera. wari umushize. Mbabarira ukagira Ushire wari Imana. umushize. Mbabarira, Ushire wari mbabarira, umushize. mbabarira, Ushire wari umushize. mbabarira, mbabarira. Ngushire Ntaho nzongera. wari umushize. Ngushire wari umushize. Umutima urandiye. Ushire wari Ayi, umushize. umutwe gurandiye, amaguru, amaboko, ayi gari gutitira ngo kagira Imana mwe, mumbabarire we, mumbabarire ngo kagira Imana mwe. Mumbabarire, mumbabarire None se rwose. mukecuru, Mumbabarire kare ihangane, ibi bintu wabikoreye iki? Nyine kubera ko siko biri kunanira, nta kana mfite, none nabikoreye kubera ko yarandusha iterambere data we. Mumbabarire ntaho nzongera. Ibi ni ibiki? Ibi ngibi. Utu twoya mbonamo hano ni uduki? Ah, babireke. Twereke turebe. Mumfashe kureba. Niko. None se ubwo kubuza abandi gutera imbere? Nsanzwe ndoga rwose. Nsanzwe uri umurozi. Nsanzwe iyi ndaroga. Ese Ndaroga abarozi rwose. mwungukira he buriya? None si iyo apfuye akaba ataye urugo rwe, niba asize abana ntobahomba. Yewe. Iyo bahombye hanyuma wo kungukira he? Nyine ubwo nuko nguko ubwo biba bimeze, ni ya kamere y'umuntu kubera umujinya wacu, kubera ko ateye imbere kundusha, ubwo nico nabikoreye. Mumbabarire. Ese ubaye amahembe bayakuye? Ndi kubona ari amahembe. Mbabarira, mbabarira, ntabwo nshoboye, ntabwo nshoboye, Reba ntabwo amahembe nshoboye, yawe. ntabwo nshoboye, ntabwo nshoboye. Urebe, dore amahembe bacisha ngaya. Ntabwo nshoboye, ntabwo nshoboye. Ndeguteye. Mbabarira, oya mbabarira. Oya mbabarira. Oya mbabarira we. Ubwo yemeye icyaha muze Dore ihembe muze ngiri. kudohora. Mumbabarire Ngiri we. ihembe. Mumbabarire mukagira Imana. Ye baba we. Ngiri ihembe. Koko. Dore uyu Mumbabarire, muntu. nishe umugabo wanje, nica n'umwana w'imfura. Naramwishe, umwana wanje w'imfura Nabo batanga naramwishe. ibitambo se? Ni narabishe da. Narabishe w'umuhungu kandi. None se W'umuhungu. ukunguka ute? Narabishe. Kose mwakabyara. Urabona ko isazi nawe ziba zigutanze aho abandi washaka ngo zibashire. Ntabwo uzongera. Mbwira abandi bantu waroze ubu bariho batari bapfa, mpite ngenda njye kubavura. Abariho batari bapfa. Abandi waroze barahari. Oya ndabakubwira. Bambwira. Oya, oya. Ni bangahe? Ndabakubwira. Ni bane. Bane? Ndabakubwira. Abantu bane. Ni bane. Bane bose barabaroze. Barimo abakobwa babiri. Umwe waroze kudashaka. Ngo. Nuriya waroze kuva mu rugo rwe. Yego. Umugore. Umugabo bagahora bari kuryagagurana. Ayiwe. Ngwino usabe imbabazi uwo wahemukiye. Saba imbabazi uwo wahemukiye. Saba imbabazi uwo wahemukiye. Musabe imbabazi. Ariko mumbabarire musabe imbabazi. Musabe imbabazi. Musabe imbabazi. Saba imbabazi uwo wahemukiye. Mugabo, ibyo nakubwiraga. Sibyo? Urambabarira. Ndabisohoje. Ni we. Ayiwe. Oya, have. Ndagutezaga muze. Niko hoye. Have mukubi. Hoye. Yewe hoye. Hoye mbabarira. Havutica umuntu ihangane. Ari guteza dore azirwankwa. Ndabizi wahombye byinshi nyine. Wahombye byinshi. Ariko ihangane. Havuta umuntu. Icara hano banza utuze. Icara ngaha banza utuze. Icara. Umva ubwire mugabo. Uzi ko washiduka wishe umuntu. Banza unyumve. Urumva? Umva mugabo, umva ubwire. Tugende ku gicumbi hariya nakimuriye, urumva? Oya muga byibura uramure mu mutima ko kiriya kintu kigiye gukira. Njyewe kiriya kigomba gukira. Koko cyane rwose. Okay. Kuba umuntu agiye gukira reka dutegereze turebe. Dutegereze rwose turebe naho ubundi umujinya washiduka wishe n'umuntu. Umva nkubwire mugabo. Ubundi kongera kubaho nibwo butwari. Urumva? Sibyo? Ni ukuri. Mama waba ihangane. Ubibonye gute ibi bintu bibaye? Ndatangaye kuko ntabwo nari mbizi. Ni ukuri. Uyu muntu wari usanzwe umuzi? Nari mubonaga mu rusisiro. Bajyaga umubona mu rusisiro? Wari ubizi se ko ari umurozi? Oya, ntabwo nari mbizi. Ni ukuri. Ayiwe data we. Bivuze ngo atuye hafi aho? Atuye hafi aho. Ayiwe. Aha, nyuma y'uko ibi ngibi rero ubibonye, ufite icyizere ko hamwe n'abaganga babyerekanye, abo bavuzi, hari icyo bigiye gutanga? Hari nibankutiye ndabizagira icyo bitanga. Ubu se uri kwiyumva gute noneho nyuma y'imiti y'ubu bushakashatsi bwose bari bakoze? Kumva imisonga itangiye kugabanyuka. Imisonga iri kugabanyuka. Uburemere bwo urumva bimeze bite? Haremeye ariko ntabwo ari nk'uko hari hameze. Icyizere kirahari. Niko se mugabo, uyu mukecuru wowe ubibonye ute? Uretse ko mbona wari umwivuganye. Birambabaje cyane rwose, birandangaje. Uyu mukecuru ni uwa hano hafi yacu, yadutumaga inkwi, amazi, ariko rwose buriya birandunguye. Mwakuze mumubona? Twakuze tumubona. Ntimwari mubizi se ko ajya akora ibi ngibi? Oya, ntabwo twari tubizi, twabonaga ari umuturanyi mwiza. Ntabwo twari tuzi ko yadukorera ibi bintu. Yego. Yewe biragoye. None se ko yasabye imbabazi nubwo ahise yiruka, murumva mwamubabariye ku buryo n'ejo bundi nimuhura byibura muzumva nta kidodo ku mutima nubwo byagenze gutya, ariko wenda hari icyo bishobora gutanga, cyangwa muzamubabarira ari uko yakize? Yarandamukiye benje, ntabwo namubabarira. Koko? Oya, namubabarira pe. Oya, mujye mugira n'imbabazi, icyangombwa ni uko mama w'abana azakira. Uyu muntu yagira icyizere abonye akiza nabona rwose. Ndikumva gusa wenda wakongera akamunsubizaho gakeya. Oya, byaba bibi. Byaba bibi rwose. Ya. Niko se abaganga, reka twizere ko hari icyo bigiye gutanga. Nyuma yo kubona icyateye ibi byose. Ubundi uyu muntu kuva ibi bintu bikimara kuba, ibi bigomba gukira neza. Ni ukuri. Muratanga icyizere? Icyizere kirahari. Muganga, biramutse bidakize byagenda bite? Njyewe impamvu kubera ko ibitambo uriya muntu yari yaratambye byose nabitambuye, n'imitego yose yari yarateze kuko namaze kuyitegura. Uyu muntu niyo mpamvu agomba gukira, kuko nahuye n'abantu benshi ndabavura, kandi noneho ikindi kiyongeyeho kumushika nkamukurura uriya muntu akaza n'ibyo yakoze byose nkabitegura. Icyo cyizere gihari cy'uko agomba gukira, kandi bona ko nawe ari kwitangira n'ubuhamya. Yego. Izi mbaraga muzikura he? Wabitangiye ryari? Izi mbaraga nzikura ku bakurambere. Data yari umuvuzi gakondo. Yego. Na ba sogokuru. Bajyaga bantuma kwahira imiti Njye nabyitaga kuyahira kuko ntari nakamenya guhamura. Nkagenda mu kinani nkayikura nkayibazanira. Babyita guhamura. None se mubikora mu buryo bwemewe ku buryo ubu Minisiteri y'Ubuzima ibizi? Uburyo bwemewe na Minisiteri y'Ubuzima. Ufite icyangombwa? Nabyo nanatangiyeho ahangaha mbaza. Sibyo? Ugeze ubaza uti namubaza niba yaragiye kwa muganga. Urabona ko na Minisante irabitwemerera. Kuko na gutya ntacyo biragaragara. Kuko niyo twagenda tukajya na CHK y'umurwayi ariyo cyangwa Roi Faisal cyangwa ahandi hantu handi bagenda umurwayi nkajya kumureba. Yego. Ukerekana iyi karita? Usibye n'ikarita n'ibindi byangombwa mba mbifite, uretse ko nkangaho umuntu aba yaje nkangaha muri tere. Kandi urabona inaha haba hari imvura. Uwakubona uvuza ibikoresho nk'ibi ngibi cyangwa imiti nk'iyi yavuga ko uri umupfumu. Wenda umuganga n'umupfumu batandukanye gute? Umuganga n'umupfumu uwo ari we wese w'umuganga ukoresha imiti ya Kinyarwanda bamwita umupfumu, kuko twe dukoresha ibimera n'ubutaka ndetse n'inyamaswa. Nibyo bintu twewe dukoresha. Ibi bintu murabisengera cyangwa hari umuntu wavuga ati reka aba bantu ntabwo Imana bayizi? Ibi bintu ngiye kubera yuko nkora ngakorera n'izakure no mu rwotamasimbi, kuko ngiye n'umuntu uba ari kure wese ndamufasha, ndamuhamagara cyangwa we arampamagara akanyoherereza ifoto yiwe y'uwo muntu urwaye, narangiza nkamufasha. Gusenga rero dufite uko dusenga, kuko iyo nsanze umuntu baramuroze barakoresheje amahembe, nanjye nkoresha andi mahembe afite imbaraga zirutaye. Ariyo mpamvu wabonye n'uriya muriro, kuko buri uriya muriro ntabwo wamenya aho waturutse ku bakuru. Numiwe. Umuntu ntiyagira ubwo batiye umuntu ukora ibi no kuroga yaroga. Njyewe ntabwo ndoga ahubwo ndarogora, kubera yuko amarozi menshi nagiye ndayanyuramo, kubera kuko navutse mu bana 21. Reka da. Data yari afite abagore 3. Sibyo? Ariko ndangije muri abo bana dusigayemo turi abana batarenze nka 6. Aba ari wowe uhitamo gukurikira kugera ikirenge mu cyaso. Njyewe umusaza naramwumviraga cyane. Niyo mpamvu yambwiye n'igihe yari agiye kugenda, yarambwiye ati mwana wanjye ibyo nakoraga n'ubundi nawe uzabikore. Uzakomereze. Kuko yanambwiye kuko nzorora. Ese uburamutse urwaye hagize nk'umuntu kuroga n'urugero? Akakuroga ibirushije ibyawe imbaraga. Kundoga? Wakwivura cyangwa wajya kwivuza? Ntabwo wandoga kuko mbere yuko ujya kubikora. Nk'uko uzi iyo inka igiye kugenda yagera ahantu hari amaraso cyangwa hari ikiraro cyangwa hari ikinogo nk'uko isimbuka. Nanjye iyo ugiye kundoga, niyo wabura nandoga nejo cyangwa urankorera ikibi nijoro binzamo. Mugari si iterabwoba? Ntabwo ari iterabwoba, n'ubu ngubu turi kumwe aha ngaha. Gerageza wenda ushake nko kujya kuntegera ahantu, nubona mpageze aho hantu wantegeye umenye ko ari iterabwoba ko nkubeshya. Koko. Umuntu ntiyakumva ko ufite imyuka mibi mukorana? Ntabwo ari imyuka mibi twe dukorana nayo. Ugize uti umuntu ayohereje n'ifoto ari kure yanjye namuvura. Ubundi ahantu hose waba uri ukanyoherereza ifoto ndagusuzumira, narangiza nkakuvura niyo waba uri muri Amerika cyangwa se niyo waba uri hehe. Kuko iyo umaze gusoma inimero yo nkoresha urabikora rwose, narangiza ibyo nkabikora. Wa mugani hita unayitubwira, hari abantu bashobora kuba bati reka tugerageze. Hanze hari indwara nyinshi. Hanze zananiye abantu. Hanze byarayoberanye. Ibintu byarivanze. Ukajya no kwa muganga bakagusuzuma bakabura uburwayi. Yewe birabo. N'umuntu uri kure uramuvura. Njyewe imbaraga zawe nta mupaka zigira. Aho waba uri hose. Nk'uko wabonye uyu muriro. Umuntu iyo akimara kumpereza ifoto yiwe, akimara kuyinyohereza kuri telefone. Dore ari umunyamerika mperutse kuvura, niwe wampaye telefone, ahubwo mwandebera nkamwe muba munagerayo mukandebera niba ari muri Amerika yavuye. Oya izi telefone se icyo nzi cyo irahenze, ariko sinakubeshya ngo yaturutse, icyo nzi cyo nuko ihenze. Iyi ngiyi niyo yampaye nk'impano. Ni ukuri wari wamukoreye ikihe gitangaza? Wari wamufashije kubera yuko njyewe nari nsanzwe mfite indi telefone yari ishaje, ko nakoreshaga telefone ishaje n'akandi gatelefone gatoya. Barangije banyoherereza iyi telefone ngo kugira ngo tujye tuvugana neza, ku bundi Bajyaga bampamagara nko kuri WhatsApp cyangwa se banyandikiye, bagasanga ntabwo turi kumvikana neza. Yewe ndumva byara. Iyo umuntu avura hari igihe usanga aca amafaranga cyangwa hari ikindi kiguzi runaka, wowe mu kuvura kwawe bigenda bite? Njyewe mu kuvura kwanjye rero, uwo wavuye akwishyura ate? Uwo navuye ndamubwira nti kubera imbaraga izi n'izi zakoze, hari no guhigura ababyeyi kuriho, ntugomba guhigura iki n'iki, kandi bigaterwa n'ikibazo afite icyo ari cyo. Ko nk'ubu hari nk'abagabo baba bafite icyangiro cyangwa se abasore, hari ingo ziba ziri gusenyuka z'abagabo n'abagore bananiwe ingo, ugasanga umugore avuye mu rugo nta kintu kimuvanyemo, cyangwa umugabo akava mu rugo nta kintu kimuvanyemo. Abo ngabo ndabavura. Hari abantu usanga barabuze urubyaro, ndareba niba kutabyara kwiwe ari ubugumba afite. Hari abantu batabyara kubera yuko haba hari abantu baba barabibateje, cyangwa se bakaba baravukiye nko mu miryango mibi, cyangwa kimwe bakaba bari kurambagizwa n'abantu babi. Abo bantu rero baba bari kurambagizwa n'abantu babi mbaha umuti, n'abakobwa badashaka mbaha umuti bakagenda bakajya gushaka. None se iyo umuntu umusuzumye ugasanga ari ibintu bikurenze, niho wifashisha Masayi uyu mugabo mukorana? Iyo nsanze ari ibintu bindenze, uyu nguyu ndagenda nkamutuma imiti ahantu runaka, kuko urabona ko ni mu Masayi. Akagenda akayizana, yatubwiye Tanzania, Nigeria, no muri Kongo n'ahandi hantu hose akayizana. Kuko ngewe mba ntegereje abarwayi, mbategerereje ku gicumbi cyangwa nagiye kubavura ahantu baba barwariye. Yewe nuko nta gihe urahura n'umurwayi runaka ukagerageza bikanga? Ngewe iyo mpuye n'umurwayi runaka nkamugerageza bikanga, mpita mpamagara ababyeyi bakamfasha, kuko ari nabyo bimpereza n'imbaraga zo guhereza nka bariya abantu bajya bagira amahirwe makeya yo muri betting cyangwa se muri za visa card. Nabyo urabitanga? Ibyo byose ndabitanga. Hanyuma rero reka tugane ku musozo w'iki kiganiro, tuzagaruke ryari kureba ko uyu murwayi yakize ukurikije imiti yawe n'imbaraga zayo wizeye? Kureba ko uyu murwayi yakize, kureba ko yakize mu mezi 3. Masai, kweli unahakikisha kuwa baada ya miezi 3 atakuwa amepona? Kweli? Asipopona itakuwaje? Ile nahakikisha. Kweli? Kwamba imepona. Wewe ni mara kwanza kuona ugonjwa huu ama sio mara moja? Niliona sehemu ya Kisenyi, sehemu ya Butare, alafu nimeponyesha yote. Naam. Na hii kabisa tuamini kuwa atapona? Atapona. Inshallah. Hebu tungoje. Haina shida. Kabisa, na tutarudi kushangilia tutakapoona amepona. Na ndio nzuri, na ndio tutaingia mbele na juu. Sawa. Tunawashukuru sana kwa kazi hii, lakini tutawashukuru zaidi tutakapoona matokeo ya ama matunda baada ya kazi hii yenye masaa kabisa. Ndio. Murakoze cyane. Turabashimiye kandi.